barakubwira ngo umukobwa uri hano nubwo yarakoze ubukwe afite umugabo yakomeje gukurana n'umuhungu bakomeje bakundana bakomeza bakina imikino yabo bahoberana n'umugabo ati ndagukunda n'undi ati ndagukunda kandi mu by'ukuri umukobwa afite umugabo akanga kumurekura akomeza muhobera hagati mu muhanda gusa ruwanyize aho ngaho yari nyirabukwe w'umukobwa akihagera abararabutswe arabuka umukobwa ahita yikanga nyine akimara kubona ko ari umukazana we aravuga ati ibi ni ibiki gusa yanga kuhita bigaragaza gusa nyine abonaga katongoye cyane gusa yanga kwiyumvisha ko umukobwa ari kubona ahangaha ashobora kuba ari kugambanira umuhungu wajya guhoberana n'abandi bagabo atangira nyine kwiyumvisha yuko ashobora kuba yibeshya avuga ati kanirememo icyizere wenda wasanga nta kintu bari gupanga ati uno mugabo ni iki cyawe mupfana iki gusa agasore kari ahangaha kahise kitanguranwa karamubwira ati njye ndi boyfriend we turanakundana nubwo umukobwa akimara kubyumva yahise yumva ameze nk'aho asaze yumva ibintu atabyizera ko rwose ntabwo byari ibintu bisanzwe ariko uvuga ati ni gute umukazana wanjye nizeraga mbona n'umukazana mwiza yambera umugore w'ikirumbo nk'iki ngiki ati ni gute wankora ibi bintu nende hafi no kugurira inzu nziza ati ni gute watubera ikirumbo muri ubu buryo bwose ati umuryango twahaye inkwano nta kintu tutakoze ati koko ibi byose twabikoze ari ibintu biri aho ngaho ati se basimbwira ababyeyi ba n'ubu burere baguhaye agasore kari hano kagerageza kumuturisha ati wowe ceceka aho ngaho ntabwo bizi ntabwo bikureba gusa buri jambo ryose ryaturuka mu kanwa ka nyirabukwe byemeze nk'aho ari icyuma gisongoye ariko umujomba umukazana yahise agira isoni azi iruhande rwa nyirabukwe atangira kumwiyegereza azi ngo wenda nakomeza kumwinginga akamusaba imbabazi buze kumubabarira gusa yahise amufata ahita amusunika kubera ibintu byose yari amaze kubona mu maso ye ntabwo nk'umuntu ari ibintu wapfa guhita gukuramo ako kanya ngo bite kuvamo ubyibagirwe gusa yakomeza asakuza avuga ati ni gute wankora ibi bintu ahangana n'umujinya we kugira ngo atarakara ahita acaragenda ibintu asiga bijugunya aho ngaho umukecuru akigera mu rugo inkuru ntabwo ari kwirarana ahita guhamagarira papa w'umukobwa atangira kumubwira ati mpereza ubusobanuro bw'ibi bintu byagenze bite ati ni gute umukobwa wanyu agenda akajya ahoberana n'abandi bantu hanze nibigenda bite kandi mwaramudushyingiye papa w'umukobwa ati ushobora kuba wenda utasobanukiwe wabibonye nabi ati se kuko nabibonye n'amaso yanjye ni gute naba nibeshye icyo gihe umusore yahise aza ahita asanga nyina ari kuyivugira y'imwaka kugira ngo atangire ubusobanuro atangira gusobanura avuga ati ntaribi ati humura wihangayika ibintu ndaza kubyitaho ku giti cyanjye nta kibazo gusa nyina w'umusore akibyumva ahita yumva ibintu ari kumubwira ntabwo ari byo yongera amushikuje telefone atangira kuvuga n'umujinya asakuza cyane umusore se mva yimurambiye cyane ahita afata telefone ya Mary we ahita ashyira muri aquarium ni akabwate bashyiramo amafi yakorera mu rugo arebye abona mama yarakaye kandi n'umutima we wamuriye cyane nyina yahise amwerurira amubwira ibintu byose byawe muri uwo munsi ahita yimubwira ku kanya gusa umusore nawe yahise amubwira ati mama ndakusabye ndekamo umutuzo hagatangira n'umugore wanjye uri kuba hagatangira n'umugore wanjye birandeba ninjye n'umugore nta mpamvu kubyivangamo nyina yahise amurakarira cyane aravuga ati wacyana we gusa yarakaye atanabyitayeho wahita ahindukira ahita yigenda ahita yisohokera hanze ahita atangira kwifatira inzoga atangira kuba ari kwisangiza wenyine gusa ubwonko bugakomeza bugenda bumuha we n'umugore we byiza bakomeje bagenda bagirana agakomeza byo ku buryo bakinaga mbese umwe yari yarasariye undi n'undi yarasariye undi mugenzi we ntibumvaga bakifuza no gutandukana habe n'isegonda mushiki we yahise aza ku ruhande rwe amusanga yari ari akonje ahita amuzanira akantu ko kugira ngo abe yamufubika ahita agufatira agakote arangiza agashyira ku bitugu bye kugira ngo arebe ko yaguma ashyushye kahita kaza akamwicara iruhande arebye agashyi ke keza arangije ahita akabwira ati reka ngire ibyo mubwira afungura umutima we arangije amubwira ati ngewe ndagira ngo mbwize ukuri ati buriya nubwo ubona ndahangaha meze nkaho nta kintu nyine nzi cyangwa ndi kwigira nkaho nta bintu nzi nuko nzi ko umugore wancaga inyuma ko naje kubyibonera mu minsi mike ishize ati ubwo kampani yanjye yanyoherezaga kuri aeroport ikibuga cy'indege nibwo nagiye nsanga umugore wanjye guhoberana n'undi mugabo ntazi icyo gihe nahise numva nk'aho ibicu bigiye kungwaho bimanutse kuri ngewe rwose binziye kuko ntabwo numvaga ko umugore wakomezaga ambwira ngo arankunda ari we ndi kubona ngo amaso yanjye ntabwo nari nzi ko yaba yangambaniye ati nyine ibintu nahise mbona byari bimeze nk'aho biri kumbabaza nk'aho ari nko mu kuzimu gusa icyari kinababaje nta nubwo yigeze akoresha n'impeta yamuporopoza ko yagufatiye akantu ko kuri fanta arapfukama bari kamuporoporesha ati nanjye rero nibwo nari ndi kuza kugira ngo neko nabihagarika gusa nageze nakererewe kuko yari yamaze kuyimushyiramo mbese n'umugore wanjye yaramaze no kubyemera atari gushidikanya kandi mu by'ukuri yari abizi ko afite umugabo wamaze no gushyingiranwa ubwo nyine nibwo umusore yatangiye kumva ibintu bimeze nabi kuri we bivuze ngo n'ubundi nta mahitamo afite usibye kwigendera ubwo yahise acaho nyine ahita agenda gusa umugore wese aza mu rugo umugabo yari akibabaye n'ubundi ndani mu mutima bica bari gusangira ibya nimugoroba umugore yanze kugira ikintu amubwira gusa umugore we yahise amwegeragerageza kumusobanurira ibintu byose umugabo aroroha aramworohera amuhereza andi mahirwe ya kabiri gusa ayo mahirwe ya kabiri nta kintu yabyaje umusaruro kuko ntabwo yigeze ahinduka kugeza naho n'ubundi mama w'umusore yaje kongera kumwifatira amwifatirana na wa musore n'ubundi yakomeje kubwira agashiki ke arakabwira ati ibi bintu rwose ngende kubona nta cyizere nyibifitemo nakibikeneye kuko ibintu ntabwo nakomeza kubibamo ndashaka kuva hano nkagenda nkajya kuruhuka mvuye muri uyu mujyi ati kandi nindamuka nanagarutse ngomba kugaruka nsinya divorce kuko uriya mugore ntabwo akomeza kubana Mariya
mariage imeze gutya ntago ari mariage ya nyayo, nubwo nyine byari umwanzuro ukomeye gusa wari umwanzuro wa kigabo, kuko nyine yagombaga guhitamo igikwiriye nk'umugabo. Umunsi wakurikiyeho we na mushiki we yaje kumuherekeza ku kibuga cy'indege kugira ngo agende. Nyuma y'amagambo make bavuganye yahise amubwira ati genda, ahita yigendera. Ntibyatinze nimugoroba umugore yaje mu rugo asanga mushiki w'umugabo we yaje mu rugo, ahita amubwira ati kano kabaruwa nako umugabo wawe yagusigiye, ati nyine yakagusigiye mbere yuko agenda, ati yagusize. Gusa ese yibaza se uriya muginga yansize gutyo gusa nta kindi namukoreye ahita agenda. Gusa na mushiki w'umusore yakomeje amubwira ati nanjye ari umuntu tugiye kuba twibereye kumwe muri kino gihe ntabwo nagumana nawe. Mushiki w'umusore nawe yahise avuga ati ndagiye nta nubwo ndi bwongere guhindukira ngo ngaruke ngo nkurebe, ahita acarigendera. Rwa rugo rwari rwuzuyemo abantu yarusigayemo wenyine ari nyakamwe, ari we wenyine uhisigaranye ko umugore yamaze kumusiga. Ubwo yahise agufatira abaruwa mu biganza umugabo we niyasize yanditse. Gusa uburibwe yumvaga indani mu mutima we, yumvaga atabasha kubuhagarika. Ibyo yasogumaga mu ibaruwa byamuzaga indani mu ntekerezo ze. Yaramubwiye ati komeza wiyiteho, ati kandi ntuzaze no kundeba cyangwa uze kunshakisha, ati nubwo wankoraga birano byose numvaga ngewe ubwanjye ku giti cyanjye numva nakubabarira, ati gusa sinari nzi ko wari gukomeza kubikora muri buriya buryo ukomeza unca inyuma, ati rero nafashe umwanzuro wo kuguhunga nkavanga nkigendera nkagusiga. Umugore mu gusoma ibyo byose yararize, amaso yagera aho ngaho ateberamo imbere, ahita aza gufatira barafu azishyira ku maso kugira ngo arebe ko yagarura agashusho. Mu gusoza ibyo byose yamaze kwitunganya yahise aza ameze neza nta kibazo afite noneho, kuko nyine byumvikana umugabo we yaramaze kugenda. Ibi bivuze ngo kuko yarasigaye wenyine kujya kureba ka gasore bahoze bakundana byari kuba bimworoheye. Ntibyatinze yahise aza nk'iyagatera aje kureba bahoze bakundana. Gusa n'ubundi ntibyatunguranye akiza yaje gusanga sheri we ari kumwe n'umukobwa w'umunyamahanga. Byahise bimutungura kuba yari azi ko umusore azi ko bari gukundana aca umugabo w'inyuma akora ibiki byose aza kumureba. Yatunguwe no gusanga umugabo ahubwo ari nyamurya abana, mbese nyine nawe yamukoreshaga nk'agakinisho kiwe. Yarumiwe nyine aratungurwa, yari amaze kubura umugabo ndetse abura n'agahungu bakomeje bakururana igihe kinini. Ibi ni nabyo bita kubura byose nk'ingata imennye, kuko nawe yarahemutse reka babimwiture. Gusa ndakeka ari nta rikapu y'umunsi irangiriye. Gusa ndibaza nti ese uyu mukobwa bimubayeho byose yari abikwiriye cyangwa se ko bimeze? Ntiwagirwe gukora subscribe ubundi no muri comment mumbwire ukuntu bimeze. Rishafu bakunda Imana ibarinde. Uzi kubura umusirimu imumureka bisa nk'abandi bantu bose, tandukana n'ibyo byose kuko Linda Fine Perfumes twakuzaniye parufe nziza cyane z'ubwoko bwinshi bugiye butandukanye bijyanye n'amahitamo yawe uko wabyifuza kose. Waduhamagara kuri izo nimero uri kubona tugakorera delivery, cyangwa ukatwandikira ku rubuga rwa TikTok ndetse na Instagram, hose ni Linda Fine Perfume. Kora order ubundi tubikugezaho mu gihe gitoya, ihitiremo akakubereye.